aragasingizwa imana ya Gideoni kandi imana ya Yosiya kandi imana yacu kandi uko yabayowe ibajo ibayoboje ukuri ku ijambo ryayo natwe niki tuyobora kubwo kubererekera ijambo ryayo tubifashijwemo na mwuka wera tubyitwararitsemo uko yabishoboje abakera natwe niki bidushoboza reka twumve ukuntu Gideoni yatoranijwe abacamanza 3:11 imana itoranye Gideoni kumukiza w'Abisirayeli nuko malaika w'Uwiteka araza aramubonekera amubwira ngo imana iri kumwe nawe wa munyembaraga we ugira n'ubutwari ntabwo yamubwiye ngo uri munyembaraga yongeyeho ngo ugira ubutwari natwe uyu munsi yifuje ko twagira ubutwari bwa Gideoni Gideoni nasubiza ati Uwiteka aradukuye muri Egiputa ariko noneho yaradutaye tugoje Amediyani imana yitegereza Gideoni iramubwira iti genda uko imbaraga zawe zingana ukiza Abisirayeli amaboko ya Amediyani ni njye ugutumye Gideoni nasubiza ati Uwiteka Abisirayeli n'abakirisha iki wacu ko turaboroje umuryango wa Manasi nkaba ndi n'umuhererezi mu nzu ya data yose Uwiteka arambwira ati nukuri nukuri nzabana nawe uzanesha Amediyani nkunesha umuntu umwe Gideoni ahinda umushyitsi amenye ko ari malayika w'Uwiteka ture malayika w'Uwiteka bavugana Yohana yibonye ahinda umushyitsi bituma sandara amera nk'upfuye Gideoni nawe yongeye kwitwa n'ubwiza bwayo riramuzonga rituma tere ntambwe mu by'umwuka Natwe Imana ya Gideoni ikomeje kudukoresha. Gideoni anesha ingabo za Media. Uwiteka arambwiye ati Yerusalemu z'igicandro cya Bali utema sheria fia. Nuko Gideoni agenda ashyira mu bikorwa. Imana nibivuze nta gutera imigeri ahubwo tugomba guhita dushyira mu bikorwa. Gideoni agenda sanaza igicandro cya Bali atema sheria. Nuko bikiye mu gitondo bo muri uwo mudugudu basanga igicandro cya Bali gisandaye na sheria fia cyo itemwe. Bakuranye tumenye ko ari Gideoni wabikoze bagiye ba Gideoni kwa Yowasi batuma umuhungu wawe ari musore yitwe kwasandaje igicendo cya Bali agatema shera Yowasi arabasubiza ati murashaka kuburana Bali uyiburanda wese yitwe niba ari Imana niyiburanire kuko dusenga ivuga iratuburanira ariko iyo yo yari ikigirwa Imana ntiyabashaga kubaburanira Yowasi arakibatsindisha barasebe staragenda sebyo nikaruhira busa azahora ruhira ubusa Nuko Uwiteka abwira Gideoni ati abantu muri kumwe bakabije kuba benshi nicyo gituma nabagabiza abamediyani maboko yanyu kugira ngo Abisirayeli batazinyiraraho ngo bikirishije amaboko ya zamukuje ku musozi Aburahamu niwe yatambiye igitambo kiremewe ageze ku musozi arangurura avuze ijwi ati utinya wese agahinda umushyitsi nave ku musozi Galeyadi atahe Uwiteka arambwira ati abantu muri kumwe baracyakabije kuba benshi manuka ujye ku mugezi mba kugeragereze mu butumwa bwiza manuka y'Uwiteka arebe niba urimo neza n'ukuri harabagenye na Gideoni ariko harababaye indangaza Uwiteka aravuga ati abo banyweshe amazi amashyi nibo nzabakirisha kuko bumviye irivuzwe nayo harabagiye bagendana nayo Yakobo yumvise irivuzwe nayo akirana nayo Yakobo yafashe umugisha kubwo gutega ugutwi ijambo ry'Imana kandi akarishyira mu bikorwa Aho rero niyo Gideoni yongeye kubonera urukundo rw'Imana bisesuye. Nuko ingabo 300 Gideoni azigaba imitwe y'ingabo 3. Iyo mitwe y'ingabo 3 imenagura ibindi cyarimwe izunguzi muri ivuza amakondera n'ukuboko kw'iburyo batabaruka bavuga ngo inkota y'Uwiteka na Gideoni. Na n'uyu munsi Imana ya Gideoni ihinduka ni nayo Imana ya. Kandi kweri tuye ibigirwa Imana by'icyo gihe n'ubu ni kiri kuri turi ibinyoma byose by'inyigisho zidahindura imitima. Haragasingizwa yadusezeranije imbaraga zinesha. Katwera ukuri kwikigiye kumwimerera ko gutsindishizwa n'ubuntu kubwo kwizera kwese tuti tusenge mana iriho kandi izahoraho mana yakana gato waragakoresheje natwe muri iyi minsi aka kanyisaha tuberekeye imbaraga za mwuka wera kugira ngo dukoreshe nka Gideoni twiyemeje kuba ibikoresho byawe yohora imitima yacu tuzirikira ku ntebe y'ubuntu ongera kutubonka nka Isaka kugira ngo tutakugwanya Kongeye kukuberekera tugwaye imitima yacu kugira ngo uyituremo bitari iby'amagambo ahubwo mwuka wera byumvikanishe muri twe urakoze kumvishe gutaka kwacu turakunyize kugira ngo utuyobone ziba gukiranuka kwa utwambure gukiranirwa kwa ubushitani muri twe ongera guheha mwuka wera yongera kumurika aho zatuye ingoma ya satani yongera gutura ingoma y'Imana mu mitima yacu tube mu isi dukiranuka nk'uko wamuhamije tubisabye twizeye mu izina rya Yesu